Reka mbasuze kandi bivuze byiza mwe mukomeje kudukurikira kandi nyine mudasiba kudukurikira umunsi ku wundi. Reka tuze by'umwihariko n'abakozi bacu bari muri diaspora aho bari bumve ko tubaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Yitwa Umutoni Asia, wamenyekanye rero muri filimi nyinshi zigiye zitandukanye, haba Gira Amata, Seburikoko ndetse na City Med. Ufite filimi wagiye umumenyaho, gusa icyo wamenya nuko nyine uyu mumama, dore kuri ubu ngubu nyine ko yabaye n'umumama, yamaze gusesekara hano mu Rwanda ni nyuma y'imyaka 4 abarizwa ariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho rero agiye rero mu bikorwa byo kubaka nyine umuryango, by'umwihariko nyine yabanaga n'umugabo ndetse n'abana. Kuri ubu ngubu rero yamaze gusesekara hano mu mujyi wa Kigali, ni mu masaha y'urukerera cyane rwose muri iki gitondo nyine nibwo yageze nyine hano i Kanombe, aho yakiriwe na bamwe bashuti be ba hafi, by'umwihariko Nyambo Jessica. Hari ikintu cy'ingenzi kimuzanye ngira ngo tuganireho, niyo mpamvu ngusaba rero kureba iki kiganiro kugeza ku musozo, ndetse icyo kintu cyanatumye n'uwitwa DJ Brian amanuka igitaraganya, ndetse nyine n'umushitsi bari bajyanye bakaba bamanutse rero nabo igitaraganya. Kuri ubu ngubu bakaba bamaze gushyikana b'i Kanombe. Bwiza nawe icyo kintu nawe cyamumanuye, dore ko ari ibintu bidasanzwe, ni ibintu bidasanzwe. Gusa icyo uza kumenya nuko mu ijoro ryashize uwo witwa Doja Cat yasize amateka asiga n'inkuru i Kigali. Icyo ngusaba nuko wabana muri kiganiro kugeza ku musozo. Ni Umutoni Asia, akaba rero yaravukiye i Nyamagabe, aha hahoze hitwa ku Gikongoro, nyine ni mu ntara y'Amajyepfo, ndetse nyine akaba ariho uyu Asia nyine yavukiye. Uyu Asia rero muri 2017 niwe yasoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'ubukerarugendo. Gusa mu mibereho nyine ye uyu Asia wabonaga ko ari umukobwa cyangwa se umwari nyine urangwa n'indangagaciro nyine z'umuco nyarwanda, nyine nk'ibisanzwe nk'abandi bakobwa bose. Gusa we yari afite umwihariko wo kuba ari umukobwa utuje cyane, ariko yaje kwisanga mu bijyanye no gukina filimi nyine. Aha ni muri 2012 nibwo yatangiye nyine kumenyekana muri filimi zigiye zikomeye. Yakinaga muri filimi nyinshi zitandukanye, ariko akaba ari filimi rero izagiye zitaramenyekana, ndetse 2012 ni nabwo nyine yaje gutangira gukina muri filimi zikomeye. Rero twavuga nk'Intare y'Ingore, benshi no bagiye banamumenya. Yakinaga yitwa Rosine, akina mu yitwa Seburikoko, akina mu yitwa Gira Amata, City Med, Jibu, akina no mu yitwa Cross Chapter. Iyi niyo muri Tanzania, dore ko ari no muri filimi nyinshi zagiye zimuzamurira izina ku rwego rudasanzwe. Gusa nawe yaravuze ati uko bisa kose umaze kugira n'ahantu heza kandi hashimishije, nanjye ngomba gufata icyemezo ngashinga filimi yanjye. Yashinze filimi rero bita Gatarina, akaba ari filimi rero y'ubwishingiye, ndetse gusa iyi filimi yaje guhagarara nyine bitewe no kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus 2019 nyine. Uyu Asia nibwo nyine yabonye ko icyorezo cyabijemo, ubundi atangira ubundi buzima bushya. Uyu Asia yaje kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho rero yari ajyanwe n'umugabo we. Gusa wibuke uyu Asia mbere yuko agenda yari yarasize icyo twakwita nka foundation, cyangwa se nyine uwo twakwita nk'uzamusimbura, yari amaze kwinjiza muri filimi nyarwanda. Uyu akaba ari Nyambo Jessica. Nyambo Jessica yinjijwe muri filimi na Asia. Ibi twabigarutse mu biganiro twagiye dukora byinshi kandi bigiye bitandukanye. Gusa uyu Asia nubwo yarasize Nyambo, yamuhaye rero urufunguzo rw'uko nyine agomba gutera intambwe idasanzwe. Kuri iyi nshuro Nyambo ntabwo yamutengushye, ahubwo yamubereye umuntu mwiza, ahubwo agenda yubaka icyo twakwita nka brand ikomeye cyane. Kuri ubu ngubu izina Nyambo ni izina rizwi hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Kuri ubu ngubu rero uyu Asia akaba yaje, ndetse bikaba bivugwa ko uyu Asia aje mu bukwe bwa Nyambo. Byagiye bivugwa ndetse binitingarizwa nawe ubwite Nyambo Jessica mu biganiro yagiye agirana n'ibitangazamakuru, by'umwihariko nka Isimbi TV, aho yagaragaje ko uyu Nyambo Jessica nyine afite umukunzi kandi ko bitegura kurushinga. Ni nyuma y'uko Nyambo yarabajijwe byinshi ku mubano we na Titi Brown, ariko yiva inyuma avuga ko batigeze bakundana, ahubwo ko bwari ubushuti busanzwe, ndetse ko
ikintu kijyanye no gukundana benshi bagiye babashinja ko nta cyari kibyihishe inyuma. Biravugwa yuko rero uyu Nyambo ari hafi kwitegura imwe mu myiteguro ibanziriza ibirori by'ubukwe, ndetse ari nayo mpamvu nyine uyu mushuti we, ndetse akazanamubera marene uyu Asia, yaba ari nayo mpamvu yatumye amanuka igitaraganya hariya nyine muri Leta Zunze Ubumwe kugira ngo azashyigikire uyu Nyambo Jessica, dore ko uyu Nyambo Jessica yagiye kumwakira ubona rwose ko byari ibintu byiza cyane kandi ubona ko banezerewe, ndetse Nyambo Jessica ntabwo yakiriye uyu Asia ahubwo yahise ajya no kwakira Bwiza. Uyu ni umuhanzi nyine umenyerewe cyane muri muzika nyarwanda. Bwiza Emerance nawe yari amaze igihe abarizwa hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa nawe rero yamaze gusesekara ku butaka bw'u Rwanda. Nawe yakiriwe na Nyambo Jessica, ubundi yongera kwakira uwo bita DJ Brian ndetse na Tesha. Aba rero nabo bari bamaze igihe hariya ku mugani Burayi, aho kuri ubu ngubu nabo bamaze gusesekara mu Rwanda. Ni inkuru zigenda zihwihwisa, gusa ntabwo nyir'ubwite aratangaza ukuri, ariko benshi bahuriza ku kintu kimwe bavuga bati baje mu myiteguro y'ubukwe, ubukwe bwa Nyambo. Nyambo nyine dore ko nawe yavuze ko ubukwe buri hafi. Umuhanzi Doja Cat uyu yari amaze igihe ategerejwe hano nyine i Kigali, aho yari afite rero gutaramira nyine bamwe mu bakunzi be, aho rero kuri ubu ngubu mu ijoro ryashize yari atanze ibyishimo, twakwita nk'ibyishimo rwose bidasanzwe, aho yari yakoze amateka ndetse yibutsa abandi bahanzi bo mu Rwanda ati dore ubundi ukuntu stage itegurwa n'uku nguku ndetse ni n'uku bikorwa. Icyo twavuga cyaranzwe muri ibi bitaramo nuko Madamu Jeannette Kagame nawe yaje gushyigikira uyu muhanzi mpuzamahanga ndetse n'abandi basitari bagiye bakomeye. Umubyinnyi nawe She Silver nawe yarahabaye, ndetse na Babo na Airways, ndetse bakaba n'inshuti bya hafi cyane. Ni ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye byaje kwihera ijisho uyu muhanzikazi, aho rero yasize inkuru twakwita nk'ari inkuru nyine ifite n'isomo. Yakoze stage nziza, aho wabonaga ko stage yiteguye, byose nyine ukabona ko byari biri ku murongo, aho benshi bagiye bahuriza ku kintu kijyanye no gukontorora amatara ayo kuri stage. Iki ngiki rero kikaba ari ikintu gikunze kuzonga bamwe mu bahanzi b'u Rwanda. Uyu Doja Cat ni ikintu yaje akosora, ubundi ashimangira ko ari umuhanzi mpuzamahanga, ndetse benshi bongeye kugaruka ku myambarire ye, bavuze ati dukeneye ibitaramo nk'ibi, ariko ikintu mudakwiye gukora yo ni imyambarire. Imyambarire yo ntabwo twavuga ko yarihuye n'imico n'umuco nyarwanda nyine, ariko nyine wabonaga rwose ko bamwe mu babyinnyi be bari bambaye bitandukanye nyine n'ibyo dusanzwe tuzi. Uyu Doja Cat ni umuhanzi wari utegerejwe, akaba yakoze byinshi twakwita nk'amateka, gusa akaba atabashije kwitabirwa n'abantu benshi ku kigero gisanzwe nyine, aho bakira abanyamahanga b'abahanzi, ariko we nyine yavuze ati nubwo muri bake ariko ngomba kubasigira urwibutso. Uyu Doja Cat yasize amateka ndetse asiga n'inkuru, by'umwihariko ko bari bahari nabo ndizera ko batashye banezerewe, bazahora bamwibuka. Gusa icyo usabwa nuko wakanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo byose byiza birano bigiye kugeraho 5 kuri 5. Kimwabanye nyito wakanda. Ndabashimiye.